Yes, nizere ko rero mumeze neza mwese abo tubana kuri iyi YouTube channel. Ni nk'ibisanzwe, tuvuga uburyo ubwo ari bwo bwose wakoresha telefone yawe ukabona amafaranga. Mwese muzi BNB, muzi agaciro BNB ihagazeho. Hari uburyo ushobora kujya uziclaiminga gake gake, buri saha uba ugomba gukora claim, wabishyiramo imbaraga ukemererwa kubikuza. None aha nje gufasha abakeneye kuba babikora, kuba bakiyandikisha, maze bamara kwiyandikisha bakaza kuzihabwa. Link rero uraza kuyisanga muri video description, hanyuma wiyandikishe. Aha uraza gushyiramo username, wenda tuvuge John 250, uraza kubyandika ahangaha. Noneho hano uze kuza gushyiramo email yawe, hano ushyiremo password, noneho hano wongere ushyiremo password. Uragerageza gukora password bari bwemere. Hano hejuru uraza kuza gusangamo referral code, nutayisangamo ndaza kuyi, nukanda kuri link already birijyanamo. Maze hano uze gutegereza aka kantu kabe successful. Hanyuma nikamara kuba successful, havivutse nk'uko hameze, ibi byose wabyujuje, urahita uza ukande hano kuri sign up. Ubwo kwiyandikisha uraza kuba ubisoje neza cyane. Hanyuma aho uba ushobora guhitamo uburyo ushobora kubazwamo KYC yawe nyine, kugira ngo hano wabe successful. Hano uba ugomba kuba wabihitamo uko ushaka ko bakubaza nyine, niba ari amafoto uhitamo, niba bacheckinga internet yawe, ariko nimba nyine kugira ngo binakorohere wabigumisha kuri aka ngaka n'ubundi biriho, bagacheckinga internet bikikaraga maze bikaba successful. Ubwo ku muntu waba amaze kuzuza ibi byose tuvuze hano, uraza kuza gusabwa guhita ukanda hano handitse ngo sign up. Ubwo ngubwo byose numara kubyuzuza nibwo uraza kuza guhita uhagera. Hanyuma rero ku musanzwe afitemo account, dore urahingukira kuri iyi dashboard. Hano uraza gushyiramo email, maze hano ushyiremo password, then urindire aka kantu kikarage. Nikamara kwikaraga bari gucheckinga ya internet yawe nk'uko nari mbivuze. Dore ubwo turi gukorera kuri iyi ntuza, hari aho uhitamo bakaguha amafoto ugomba gutora, ariko twe turi gukora ku buryo bacheckinga internet turi gukoresha maze bikemera. Ubwo iyo umaze gushyiramo password ndetse na email yawe, aha handi nta kindi kintu uba usabwa kuhuzuza, urarindira byamara kwikaraga bigafunguka. Nkiri aha ariko bitarafunguka, uraza kuza gusabwa kuyinstalla muri telefone yawe. Ubwo kano kantu iyi internet bamaze kuyemera ko ari iya nyayo, byabaye success, reka dukande login. Ako kanya bahita batubwira ko kwinjira bibaye successful, hanyuma tugahingukira ahangaha. Aha duhingukiye rero sasa, uraza kuza guhingukira kuri dashboard imeze itya. Nkiri ahangaha uraza gusabwa gukanda kuri utu tudomo dutatu turi hano mu nguni. Yes, numara kudukandaho uze kuza guhitamo ahangaha kuri add home screen, kugira ngo tuyishyire muri screen nyine nta application dufite, cyangwa se akalink ureba ahantu kabika utazaza ukabura. Uraza ukanda aha, hari amatelefone ariko atabyemera. Hanyuma urahita uza ukande hano handitse ngo add. Noneho numara gukanda add uraza kuza kuba ubikemuye, ubwo uzaza ukabona muri telefone yawe uko ubishaka. Hanyuma rero uramakinga sure ko bivivuye hano hariho agaturebye k'icyatsi. Nitumara kubikora gutyo, urascrollinga uzamure, uzamure, uzamure tableau yawe, uhingukire kuri iyi tableau. Aha naho uraza kurindira aka kantu kavivuke. Nusanga kavivutse uraza guhita ukanda hano claim, hanyuma utegereze. Ngutu twiyongereye kuri izi twari dufite. Ubundi ugategereza iyi saha yashira ukaza kongera gukora claim. Bitewe na level uriho rero ugenda ubona utu BNB dukeya. BNB ni coin ihenze muri iyi minsi pe, ntago yoroshye, niyo mpamvu tugomba kuyimininga dushishikaye. So ni ubuntu, ni buri saha, ushobora kukagerageza nyine nk'umuntu n'ubundi uba uri gukoresha interineti. Ubwo uva kuri stone ujya kuri iron. Kuri iron kugira ngo hagere uba ugomba kuba winjije 0.06. Hanyuma wasoza, ubwo iyi tableau imeze, ubwo uva kuri iyi level ukajya kuri iyi, uva kuri iyi ujya kuri iyi, uva kuri iyi ujya kuri iyi, kugeza ubonye iyitwa master. Ahangaha ho uba wemerewe no kubikuza buri munsi. Ubwo reka dukomeze dukurikizeho ibikurikiyeho, dukanda hano kuri utu tuntu dutatu turi hano. Kuri utu tuntu dutatu ushobora kuhakanda, kandi hari igihe abantu basuzugura izi BNB, kandi hari igihe zikugoboka. Umaze kuhakanda rero, muri utu tuntu twose turi hano uba ugomba kuza gutumira abantu. Urabona ko ahangaha turi gukorera kuri faucet. Ubwo nyine hariya turi kuri iriya dashboard, iyi ngiyi iri hano ni uko byemeje kuri aka ngaka. Ubwo niba dushaka gukanda ku kindi kintu, wenda reka dukande hano kuri withdraw, ubanza urebe kubikuza. Hari minimum basaba ugomba kuba wujuje. Minimum basaba rero, ahangaha uhita uza ugashyiramo address ku muntu uri buze kuba ashaka kubikuza ya BNB. Hanyuma minimum yabo ni 0.02, niyo basaba. Kandi twebwe dore iyo dufite, ayo dufitemo ni aya ngaya kuri iyi account. Hanyuma iyo umaze kubyuzuza byose, ayo kubikura wayagejeje, urindira aka kantu kakavivuka, ubundi ugahita ukanda hano handitse ngo withdraw. Transaction fee bahita bayikwereka, byibura aya ngaya ya transaction fee yaba ahuye, ntabwo yaba ari hejuru y'igiceri cy'100 cyo mu Rwanda. Ubwo iyo umaze kubona ko kavivutse, uhita ukanda hano kuri withdraw, amafaranga ahita akugeraho neza kuri aderesi watanze ahangaha. Ubwo iyo ushaka kureba undi muntu uheruka kubikuza, urabanza kandi ugasoma aya mategeko n'amabwiriza ari hano, ukabanza ukayasoma kugira ngo uyubahirize. Aya ngaya ni ngombwa kuyubahiriza. Hanyuma ubwo twari turi ku gace ko kubikuza, reka nkwereke ikindi gishobora gutuma ubona coin nyinshi. Ukanze hano handitse ngo affiliate, uraza kusanga hari akalinki ugomba guhereza bagenzi bawe bakaba bakiyandikisha, kubera ko uhabwa 50, uhabwa 50 y'izo baclaiminze. Nimba hari abantu watumiye, uraza kuza gukanda hano handitse ngo claim. Ubu izi ngizi ziri hano z'aba bantu natumiye za komisiyo, ni ukuvuga ngo ndahita nziclaiminga. Izi ziri hano ndaje nziclaiminge, zirahita ziva aha ziyongere hano. Hano se ubona ko hahirwa na 65? Ubwo ni ikirahizi already bigomba guhita bihinduka. Urabona ko imibare iriyongereye ahangaha, bigenda rero byiyongera byiyongera. Ubwo izi ngizi zari iz'abareferral. Nawe rero uhita uza ugakopiya akalinki kawe akangaka, hanyuma wamara kugakopiya ukanzeho gutya hose kose, ukavivura ko kameze gutya, hanyuma ugahita ukanda kuri aka kantu kanditseho ngo copy. Wamara gukanda copy aha handitse ngo copy, wamara gukanda copy, ubwo uhita ugenda ukagapastinga, ukagahereza umuntu wawe ushaka nyine gutumira. Abangaba ni abari muri team yanjye, bitewe n'ayo binjije n'amatariki baba bakoreyeho, ugenda nyine uyabona, ukagenda ubikora gutyo. Ubwo twari turi kuri level yo gutumiraho abantu, reka tuyisimbuke tujye nanone ku yindi levels. Ku muntu ushaka kongera umuvuduko akoreraho, iz'ubuntu nizo nziza, nizo nabashishikariza, ariko hari igihe ubona uri kumininga dukeya. Hari ukuntu ushobora kongera speed yawe ukoze hano handitse ngo deposit. Hari utu BNB bagusaba, hanyuma tukazamura umuvuduko wawe. Ubwo uhita utwara ino aderese, hanyuma ukagenda ukayoherezaho ama BNB, hanyuma ubundi bakagufasha kuzamura uwo muvuduko wawe. Ubwo byose hamwe tugenda dukora, ugomba gucheckinga neza nimba amafaranga wohereje ari muri BNB Smart Chain BEP20, kubera ko BNB igira network ebyiri, hari OP BNB na BEP20. Wowe rero ugomba kumakinga sure ko ari muri OP, ari muri BEP20 nk'uko hano byanditse. Hanyuma ku bantu batumva uru rurimi, hano wahahindurira ururimi, ushobora kubahamagara. Ibyiza rero ngewe nabagiramo inama ni uko. Twakikorera utw'ubuntu nitwo twiza, nubwo dutinda kugwira, ariko iz'ubuntu barazitanga. Kandi iyi ni website imaze igihe kinini cyane cyane. Ariko hanyuma ikindi cyo kwirinda ni ugukinamo amagames. Hari amagames ukina bakaba bagutwara ibishoro byawe, utu ngutu wakoreye turi hano bakaba badutwara, kubera ko nawe ushobora kuza kureba ugasanga nk'aha ngaha ukanze ngo game aba ari lottery, biba bimeze nk'imikino y'amahirwe. Ubwo aha ngaha iyo uhakanze ukabikora nyine mu buryo bwa lottery, uba ushobora guhita uhomba izo wari wakoreye hejuru, kubera ko nyine ubwo iyo wahombye uba wahombye, nta kindi warenzaho. Ubwo rero nta bindi bintu byinshi twajyamo, ni ukuzikora mu buryo buri claim, hanyuma tugategereza tukareba aho byerekera. Ndagushimiye rero wowe twabanye, ndizera ko wamaze kugera muri groupe yacu ya WhatsApp, aho dutangira ibiganiro bigiye bitandukanye bivuga ku buryo ubwo aribwo bwose wakoresha telefone yawe maze ukabona amafaranga. Hanyuma niba tutabana, joininga uciye muri video description, harimo akalink, maze tujye tubana. Kanda subscribe kuri YouTube channel kugira ngo ikiganiro cy'ubutaha kizakugereho mu ba mbere, ufungure n'inzogera. Hanyuma nimba iyi video hari icyo igufashije, yihe like. Niba hari ikibazo cyangwa igitekerezo, inyunganizi se, twahurira muri comment, hanyuma tukaguma kubana. Byose tubikora tugerageza, Imana yabiha umugisha bikaduhira. Njya mbabwira ngo gucika intege nicyo kintu cya mbere kibaho kibi. Uragerageza, hanyuma Imana ikabiha umugisha. Ntabwo Imana igiha umugisha umuntu utakoze. Nyuma y'iyi minota uhita ugaruka ukongera ugakora claim nk'ibisanzwe. Ubwo iyo zuzuye ahangaha, aha hari gatatu, aha hari zeru, hagiye kabiri, uba wemerewe kubikuza rwose, amafaranga yawe akakugeraho muri Binance. Ahangaha hagiye kabiri, aha hagiye kabiri, urarotira hanyuma akakugeraho. Ubwo aha hagiye rimwe, twaba dufitemo hafi amadolari 60 n'angahe. Ni ibintu rero bishoboka dufatanije, ndabizi ko twakora byinshi cyane kurutaho. Uko ugenda uminingira ku gihe niko ugenda wimuka ku ma levels, ukava kuri iron ukajya kuri bronze, ukajya kuri silver, ukajya kuri gold, platinum, diamond na master. Ubwo reka duhure ubutaha, Imana ikurinde.